Ntugacogore gukoraho. Ngo bagushinge. Ahubwo n'uyu yarubize ngo uzahatse kuri kamera hano, yarubize hano shanguze sha. Eh? Yarubize ngo uzahatse. Yeretse kuri kamera. Urangije uravuga ati: "Njyewe ubushyuhe bwanjye mfite." Aho bari gupfa ubusa sha, nabonye Ntabwo umugabo. Nubwo wenda bafashaga n'imodoka cyangwa n'indege bazijyana, ariko ntwite mbyare nk'abandi. Ese kuki ugira ubushyuhe kandi ushaje, mama? Ararararararara. Mwebwe iwanyu murasaza mukigendera burundu. Eh? Ubwoko bwanyu murasaza mukagenda burundu. Abakecuru bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe. Umusaza nkanjye mugenzi wanjye. Ufite ubushyuhe. Afite ubushyuhe, afite ubundi. Eh? Dukunda, duhuje urugwiro, duhuje amaraso. Muhuje n'ubushyuhe. N'amaraso ahuye. Imana rero saza ari sérieux. Ibyo abantu twibwira si ibyo Imana yibwira. Ahubwo bankura amarozi imbere n'udutego batangiye gutegatega. Ntabwo naguye, ndacyasenga, Imana izagira icyo ikora. Bashaka kukuroga? Cyane. Kubera? Ngo bazabe ukuntu uzayibyara. Uba mwageze ku baganga babahugura ngo Uretse muzamwiremere. gatoya, uretse gato, ndagira ngo mbwirire abantu bashaka kuba bumva bakugirira nabi ko bagomba kukuroga.